Uyu mugabo we yacanzwe n'amasano, maze bamujyana mu kigo cy'abarwayi bo mu mutwe i Ndera, aha ni mu gihugu cy'u Rwanda. Umugabo bamujyanye mu kigo bavuriramo abarwayi bo mu mutwe i Ndera. Rimwe muganga umuvura abonye ko uwo murwayi atavuga amateshwa nk'abandi, aramubaza ati: "Ese nkawe ni iki cyatumye bakuzana hano?" Uwo murwayi ati: "Ndakubwira." Aratangira ati: "Nashatse umugore w'umusumbakazi, umugore usanzwe ufite umwana yabyaye ahandi, azana umwana w'umukobwa. Bukeye data arongora uwo mukobwa. Ubwo umugore wanjye ababaye nyirabukwe wa data kandi ari we sebukwe, nanjye mba mbaye sebukwe wa data, nawe ababaye umukwe wanjye. Wa mukobwa namushyingiye aba nyirabukwe wa nyina, na nyina ahinduka umukazana w'umukwe we." Yarakomeje ati: "Haciye umwaka, wa mukobwa abyara umwana w'umuhungu. Uwo mwana aba murumuna wanjye, aba n'umwuzukuru wanjye. Nanjye nza kubyara umwana w'umuhungu. Wa mukobwa data yarongoye aba mushiki we kandi ari nyirakuru. Wa mwana w'uwo mukobwa aba se wabo w'uwanjye kandi aba na mwishywa we. Umuhungu wanjye nawe aba nyirarume wa muramu wanjye kandi ari umuhungu wabo." Yunzemo ati: "None rero ni sebukwe wa data, umuhungu wanjye ni muramu wa data kandi ari umwuzukuru we. Byongeye kandi uwo mwana arambyaye kuko ari musaza wa nyirabukwe n'umugore wanjye. Umugore wanjye ni nyogokuru kuko ari nyina wa muka data. Nanjye ubwanjye ndi sogokuru wanjye kuko mbyaye muka data, nkaba n'umugabo wa nyogokuru." Uwo murwayi wo mu mutwe mu gusoza ati: "Narabibatekerereje, babonye ari nk'amayobera, banzana hano banyita nyine umurwayi wo mu mutwe." Muganga nawe ako kanya akimara kubyumva baravangiwe, bahita bamuha igitanda aho ngaho i Ndera, ajya mu bandi.